Karibu muri studio zacu z'inkuru z'ibihe. Iki kiganiro turatinda cyane cyane ku nama mbi abagore bagiye baha abagabo babo. Ku ngoma rero y'umwami Ahabu, umwami Ahabu wo muri Isiraheli, hariho umugabo witwa Naboti. Naboti akagira uruzabibu rwiza cyane, urwo ruzabibu rukaba umurage w'umuryango wiwe. Ahabu akagira umugore witwa Yezebeli. Yezebeli akaba ari umugore w'umugome cyane cyane, kandi Ahabu akaba ari umugabo w'umukiranutsi, kuko yari umwami wasizwe amavuta n'Imana ngo atware ubwoko bw'Imana bwa Isirayeli. Ndi kubivuga uko bivugwa, uko biri, waba ubikritika waba utabikritika, isoke nuko byanditse. Maybe twazashaka ikiganiro cyabyo, ariko tubifata uko nguko right now, sibyo? And then Yezebeli amaze gukunda rwa ruzabibu, nuko atangira urumva urugo rujya inama, tugura inzu, tukora iki kugira ngo dutere imbere. Nyamara icyo gihe kwa Ahabu na Yezebeli ntacyo bari babuze, kuko bari abantu bari bafite amasambu, bafite imizabibu, bafite abaja, bafite inka, bafite amatungo, bafite ingamiya, bafite intama, bafite buri kimwe. Ariko Yezebeli yifuza rwa ruzabibu rwa Naboti, nuko agira inama umugabo we rwo kugura urwo ruzabibu. Agiye, hari ukuntu abanyamafaranga birata azi ko ruzagurwa, nuko Naboti aramubwira ngo uru ruzabibu ni umurage w'umuryango wanjye, ntabwo rugurishwa, nta giciro nyine icyo ari cyo cyose nshobora gutanga nyine kuri heritage, umurage w'uwo muryango, ntacyo. Icyakurikiyeho, Ahabu ntacyo byamutwaye, aragenda biganira n'umugore we. Umugore aramubwira ati noneho mwice. You understand? Mugabo wa fungisha runaka, mugabo wa iba piyese, dore urumuka, iba piyese, iba ibitoki, iba hemuka. Urumva mukicara mu rugo muri kujya inama, ukagira inama umugabo wawe zo guhemuka. Uwo ni umwuka wa Yezebeli, umwuka wicisha, umwuka ushyira abantu mu kangaratete, umwuka ugira inama umugabo wawe gukora amaraso cyangwa gukora ikindi kintu icyo ari cyo cyose gishobora kuridinga mu kubura ubuzima. Hanyuma rero dukubitane mu kiganiro kizakurikira iki ngiki. Subscribe, like, share, hanyuma comment, and then my friend, Imana ikurinde umurengwe, ikurinde n'inzara nyinshi, kuko ari inzara nyinshi ari n'umurengwe, byose birandagaza. Ciao ciao, bye bye. Ibiganiro byacu nakagaruka naho ubutaha.